Reka mbacire umugani w'Ikinyarwanda. Njya nkunda kwikorera utuntu nyine, nkaba nafashe risk yanjye, nkavuga nti: "Nimushake mu nyice." Nimuzabona rero umuntu amiragura ibibuto bya avoka, muzamenye ko yiringiye wa nyuma he, urumva? Hari ukuntu ubundi umuntu ntabwo yamira ikibuto. Nibaze ko n'inka igihe kenya kugira ngo hehe. Murakoze, byumvikanye. Ibaze kimize bunguri noneho. Ubwo uba wizeye ukuntu aho kiri buce. kizasohoka. Cewe, umuntu ntagifa agira pe. Mbabajwe no gusanga Melody utekereza umuntu nk'umuntu utagira igifu kibasha gusya ibyo bintu yambize. Oya, hari ibintu buriya igifu kitasya. Iyo mvugo se ntabizi.